Kuba yakora iki? Ko tubona Cedric ubuzima bukomeje kuba bwamubera bubi cyane, araza kuba yakora iki kuri ino nshuro? Ese ko tubona noneho uyu mugabo ngo ni Shalom akomeje nawe kuba yamutesha umutwe bya danger, ko tubona uyu mugabo nawe akomeje kuba yamubera ihurizo rikomeye cyane, atekereza Cedric araza kuba yakora iki? Cedric akomeje kuba yahura n'ibyago bikomeye cyane. Ubu ngubu tuvugana, Cedric bamaze kuba bamukubita ivaze mu mutwe, bamaze kuba bamujyana mu bitaro, bamaze kuba yagwa igihumure. Cedric none ubu ngubu tuvugana, ikintu arimo kuba yazira ni ukuba yarakunze Alice. Kuba yarakunze Alice byonyine bigiye gutuma none ubuzima bwe bumumerera nabi cyane. Ese Cedric atekereza mu gihe ataragaragaza ukuri, mu gihe Cedric ataragaragaza ko ariwe nyiri ino kampani bose bakoramo, utekereza ko bizamukundira kugira ngo abeho neza yisanzuye? Utekereza ko mu gihe Cedric ataragaragaza ukuri kose, ubona bizamworohera kugira ngo n'ubuzima bubemo neza? Guys, nkwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano kuri iyi channel, ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe. Byonyine bihagije ko nawe ube waba umunyamuryango wa filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Icyo tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Ese Cedric wamugiriye inama? Uratekereza Cedric muri kano kanya, situation amaze kuba yajyamo, yakora iki kugira ngo yisange nawe yivuyemo? Kutubona we ubuzima bwe bukomeje kuba bwajya ahantu habi cyane, kandi tuzi ko Cedric ari umukire, tuzi ko buri kimwe cyose ashaka yakibona mu gihe agishakiye. Ndetse nubwo tubona Alice nawe bikomeje kuba byamugora kugira ngo abe yamwemerera urukundo, babe bakomeza kuba bakundana, ariko turabizi ko mu gihe Cedric nawe yagaragaje ukuri, turabizi ko byahita bikunda. Ariko Cedric akomeje kuba yanamba ku kuri, kuba yagushyira hanze bikomeje kuba byagorana. Ese Cedric arakora iki kugira ngo nawe yisange situation yivuyemo? Cedric uratekereza araza kuba yakora iki kugira ngo yisange n'ibibazo byose amaze kuba yajyamo, yisange yabivuyemo? Guys, ubuzima Cedric bukomeje kuba bwamugora. Kandi nongeye kuba naguha ikaze nimba ukunda filime yacu Umukire mu Miliyoneri. By'agaciro urukundo ukomeje kuba watugaragariza nirwo rutuma dukomeza kuba twakora ibintu bimeze neza. Ngiye mwamura ukumva hano ubagezeho behind the scenes zose za filime yacu Umukire mu Miliyoneri, nitwa Niyonsenga Venke. Ese waba warakoze subscribe kuri iyi channel? Nimba warayikoze, uri umuntu w'agaciro, ndetse unahisemo neza kuba urafashe umwanya wawe ukanekerezaho, ugakanda kuri buto ya subscribe. Kandi ndagushimira cyane ku bwitange bwawe wangaragarije. Ese ukunda filime yacu Umukire mu Miliyoneri? Ese ni ubuhe butumwa igusigira? Ese filime yacu Umukire mu Miliyoneri ikwigisha iki? Ibitekerezo ni ibyawe nimba uyikurikirana umunsi ku munsi. Ese kutubona none Cedric ubuzima akomeje kuba yabamo bukomeje kuba bwamugora cyane, kutubona Cedric situation akomeza kuba yajyamo ari mbi cyane, utekereza ko bino bintu byose akomeje kuba yabamo bitazamugiraho ingaruka ikomeye cyane? Kuba atagaragaza ukuri ngo abe yagaragaza ko ari umukire, utekereza ahubwo ko atari ko bikomeje kuba byamugora, akomeza kuba yajya mu byago bikomeye cyane? Kuba Cedric atifatanga aba yagaragaza ukuri, si byo bituma noneho akomeje kuba bamuhemukira cyane? Ubu ngubu tuvugana bamaze kuba bamukubita ivaze mu mutwe. Cedric wacu twe tuzi nk'umwana mwiza witonda, udapfa kuba yahemukira abantu, ubu ngubu tuvugana bamaze kuba bamuhemukira, bamaze kuba bamukubita ivaze mu mutwe. Ntabwo tuzi uko situation amaze kuba yajyamo none araza kuba yayivamo. Ese arakora iki? Cedric araza kuba yakora iki kugira ngo yisange ameze neza? Kutubona ngo uyu mugabo ngo ni Shafi yakomeje kuba yamugendaho ku rwego ndengakamere, kutubona Shafi yakomeje kuba yamugendaho bya hatari, uratekereza ko Cedric noneho iyi situation amaze kuba yajyamo, ibibazo byose amaze kuba yajyamo, araza kuba yabivamo ute? Kutubona uyu ngo ni Cedric wakomeje kuba yarera yo kwareka kubera ibibazo ukomeje kuba yajyamo, kuba yarakunze Alice nawe akamukunda byonyine, kandi byo bikomeje kuba byamuhindura umuntu ugomba kuba wakorerwa ibibi byose. Ese situation amaze kuba yajyamo arayikuvanamo ute? Uratekereza amaze kuba yajyamo araza kuba yayivamo gute? Urabona Cedric ubuzima bwe buraza kuba bwagenda neza? Ese uratekereza ko Cedric biraza kuba byamworohera kugira ngo ave muri situation yemye kigabo, nta n'ikibazo cyongeye kuba cyamugeraho? Ubu ngubu tuvugana ko amaze kuba noneho yagira ikibazo cyo kuba bamukubise ivaze, kuba yagize ikibazo cyo kuba bamujyana mu bitaro. Cedric yaguye igihumure. Ubu ngubu tuvugana, tuzi ubuzima bwe ntibaza kuba bwagenda neza. Guys, nkwibutsa ko wowe nimba wageze hano kuri iyi channel, icyo tugusaba ni ukubatanga inkunga yuko bakanda kuri buto ya subscribe byonyine wahagije kugira nawe winjira mu banyamuryango bagize filime yacu Mukire mu Miliyoneri. Kandi icyo ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Mukire mu Miliyoneri. Ngewe uri kumva hano kuri mikoro iyo uri kubagezaho bino biganiro byose bari guca hano kuri iyi channel nitwa Niyo Nsenga Venke. Ese waba warakoze subscribe kuri filime yacu Mukire mu Miliyoneri? Ntimunageze hano kuri iyi channel, icyo usabwa ni ukanda kuri buto ya subscribe. Rero ntabatindire, twongere duhure kuri iyi episode ikurikira filime yacu Mukire mu Miliyoneri. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri iyi channel niba ukurikirana filime yacu Mukire mu Miliyoneri umunsi ku munsi.